Iyizire mwari nakunze, karibu Gikundiro. Ntabwo Imana yakubabaza iteka, iyizire. Woy, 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 woy. Usohoje isezerano ryawe Mana, nabibwiwe kenshi nkumva ari inzozi, narebaga aho bizaca nkahabura yo, narebaga hirya hino nkahabura yo. Shima Yesu unkoze ku mutima, jye n'inzu yanjye tuzakunambaho. Shimwa Yesu, ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Shimwa Yesu, ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Warakoze kwihangana mukunzi wanjye, amajoro warayurira ni menshi cyane, wararize kenshi utagira uwaguhoza. Mwigire hafi. Ibikomere ufite ni byinshi nanjye ndabizi, iyizire tuyibanire mukunzi wanjye, nza kumara umubabaro mukunzi wanjye. Shimwa Yesu, ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe, ngwino Yesu urwiyoborere. Shimwa Yesu, ibyo wakoze byose tukuragije n'ibiri imbere. Uru rugo rwacu ruri mu biganza byawe. Ibyanjye byari ukubaha ibyicaro, ariko kandi ikaze ndabizi ko ritangwa n'umubyeyi mukuru. Rero nk'uko mwabidutoje, nta gikorwa na kimwe twatangira Imana yaturemye kandi tubaha twese. Turi kumwe na Pastor Sebagabo, yigire hafi aha nawe nk'uko yihaye Imana ataretse n'umuryango, kuko ntabwo yihaye Imana gusa ngo n'umuryango turagufite. Twagira ngo uyu mwanya ukoreshe ushimira Imana kubw'abashyitsi kandi n'abasangwa no kwitabira. Murakoze. Kubaha Imana, dusenge. Nyiringabo. Nshyitse umutima mu nda mukunzi wanjye, ko uturindiyemo ukabutwemera tuzibanira. Byawe. Nanone muri uyu muryango tubonye abashyitsi, turagushimiye ko Mwami wabazanye amahoro, ukabashyitsa hano amahoro, icyubahiro kibi cyawe. Turakwinginze rero ngo ukomeze kubana natwe, ibyo baje bifuza babibone, kandi ndakwinginze kugira ngo Umwuka Wera ayobore uyu munsi n'ibiganiro biri bubere hano, ndetse na buri kimwe kiri bukorerwe aha turacyejesha amaraso ya Yesu kugira ngo Mwami buri muntu wese agubwe neza. Turakwakiriye rero kugira ngo uhabe uyobore kugeza ku musozo w'ibi biganiro n'ibirori, izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Uwo duheje ni Satani n'imigambi ye n'abambari be, turabirukanye mu izina rya Yesu. Twakiriye ubwiza bw'ijuru n'imbabazi zawe Mana, urakoze kubyumvise, ni mu izina rya Yesu Kristo dusabye byose, amen. Kugira ngo uyu mwanya muduhere ikaze abashyitsi. Icyo nakoze naberetse ibyicaro, ariko ikaze ni umwihariko wanyu mubyeyi, murakoze. Umuganda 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 yataye iwabo bakaza kuduha umuganda nkaho twabuze amaboko yo kwikorera iwacu. Tuzi inyota, tuzi inyota niyo yakwishe kandi irakira ntawe kakanyota rwose. Ikindi rero buriya si buno nararokotse agahera n'agataye hariya asigaye ndi umurokore dawe ku izina ryanjye nawe dushyira inyota. Ndabinginze uyu musaza mumumpera amashyi n'impundu, tumuhe ikaze wacu. Genda wicarire hariya, iyo nyota yaguhezemo aka kamaranyota karayikumaramo. Ni akamaranyota cyangwa ni akamara inyota? Vuga icyo ushaka. Urakoze. Ndi uyu muryango Damascene, ndabona afite ubwuzu bwinshi bwo kutuganirira, kandi arambwiye ati nta kibazo na twa twuma taramo utuganirire amakuru y'urugendo wagenze. Murakoze. Urakoze cyane. Ndabaga ese mvuge ngo iki ko nishimye cyane? Wishimye urahahera utese, wishimye kubera iki? Niba yabuze aho uhera yicarira. Reka nicare n'ubu cyangwa nicarire intebe. Ye, ikitumye nishima ni nk'ibintu byinshi, ariko reka mpe kuvuga bibiri byonyine. Twageze muri uyu murenge wanyu, aho twagiye duca hose batwakiraga neza, baza batuganiriza neza, batuvuza, tuganira nabo. Tugeze hano turavugisha tuvugisha, n'ubwo bavuga ngo dusaba imbabazi ko twagutindi, ntabwo ntacyo byadutwaye, ko natwe turi Abanyarwanda nk'uko babivugaga, dukunda umuganda, ntitwigeze turambirwa. Ahubwo twasanze aho abandi bakora nk'abandi Banyarwanda, natwe turakora rwose, ibyo ntacyo byadutanga. Nk'uko rero bisanzwe, iyo abantu bavuye ku muganda hari ahantu bicara bakaruhukira, kandi iyo baruhukiye nk'abantu b'abagabo hari akantu bakora. Kakira aka kantu dukomeze tuganire. Yabaze aka ni kantu ki urambwira ngo Ni inzoga, inzoga y'abagabo. Ntukambeshye. Oya, nakubwiye ko narokotse, ntukumenye niba ari inzoga yashyizeyo nararokotse kandi akakuroka. Twayita inzoga, twayita umutobe, twayita fanta. Oya, wanza ni iki? Ni ikinyobwa. Eh? Muri Kinyarwanda hari inzoga idasembuye ibaho? Idaseshere iki? Wenda twite koka, twite umutobe. Icyambabaje Ubu ijambo ubona ngiye kuvuga ni jyewe, ariko mpamagara rero aba bose twazanye, ubu ni bose tugiye kuvugira. Nk'uko mu kanya nari mbivuze, twabashimiye ko mwatwakiriye, muratuvunisha, muratuha ibyicaro byiza by'imfura kandi bitangwa n'imfura, muranatuzimana inyota irashira. Ubu rero mu kanya nari nguhaye inzoga cyangwa se umutobe cyangwa se fanta yo kugira ngo dukomeze tuganire, ariko noneho iyi ndayivugiraho ijambo hagize umwana uhitupfundurira MC. Murakoze cyane. Umubyeyi aragira ati impamyabumenyi wahawe ko ari iy'ukuri. Amashyi rwose. Uyu mutobe ndabona ukiranutse, ndabona wujuje gukiranuka. Kuri iyi nzoga rero y'ituro ubone gukomeza. Tukongera kuri uwo mutobe wumve. Ni umutobe nyawo. Tugushimire ko dushimiye ituro. Urakoze cyane. Ndavugana n'uyu muryango twazanye. Umuryango wacu rero dusanzwe tuziranye namwe, dusanzwe tugenderanira, dusanzwe duhana inka, dusanzwe dusangira, yewe n'abageni dusanzwe tubahana. Mu minsi ishize rero iwacu twari dufite umuhungu ugeze igihe cyo gushinga urugo rwe. Urabizi rero, mu Kinyarwanda ijambo ryitwa kurambagiza. Turarambagiza, bamwe bajya hirya, abandi bajya hino, abandi bajya hehe, yemwe turanabisengera kuko tuzabona umugeni dukwiye. Bamwe bajya impaka, abandi bajya i Roma, abandi bajya mu Busuwedi. Hanyuma rero ibyo byose tumaze kubikora, turambagije, tuza kubona umugeni wawe. Tubonye umugeni wawe rero turavuga tuti ibyo ari byo byose tugize Imana. Twari dusanzwe tuziranye no kwa Byabagamba, duhana inka, duhana abageni, none umugeni niho tuzamukura. Ubwo rero umuryango turaterana, duteranye tuza kuza iwawe, tuje dusaba irembo. Irembo muraritwemerera, irembo turarifata. Ubwo turakoma, turaganira, muraduherekeza, turataha. Ariko tugeze ku irembo duherekeje, utari ku mugabo Sendatazi uramuzi? Ndakubwira nti yewe, Sendatazi twari duturanye kera, ariko yarimutse, yaragiye, ntabwo tugituranye. Uyu munsi rero izi mbaga ubona zangaragiye umuryango wacu, twaje tuje gusaba umugeni, twaje tuje gusaba umugeni. Kandi uko nkuzi, ubundi bajya bavuga ngo umutware ntiyica, ngo hica rubanda. None rubanda ubwo bakingurutse bakaza nkakugera imbere, ubwo ni ukuvuga ko nakitse. Kandi iryo zina ryawe Byabagamba ni izina ryiza ry'abagabo beza, ry'abantu batanga. Byabaga cyo kugusaba umugeni. Urashaka kumbaza ngo ndasaba nde, ndagira gute? Ibyo turaza kubivuga hanyuma, ariko icyo nzi cyo urampa umugeni. Urakoze. Aza gufata irembo, atanga ibifara, turabishima. None uyu munsi atinze gusaba umugeni. Zari inzoga isaba umugeni, nguha umugeni. Patrick, usabye inzoga yo gusaba umugeni, reka nguhe umutobe wo gusaba umugeni. Uretse gato, umutobe ndawemeye, ariko ntibongeye kumbwira ngo inzoga, niba ari inzoga yita inzoga, niba ari umutobe ni umutobe pe. Ubu nibwo bushobozi ufite, nta bushobozi bwo kuba wazana inzoga wari ufite, umuzaniye umutobe, nawemeye kandi ubyemeye. Ndabyemera cyane. Kandi nta kintu nakwima ngifite. Urasaba nde? Urasaba nde? Ndasaba, arambajije ngo ndasaba nde? Ndazi ko ufite abakobwa benshi, nibyo, kandi bose twarababengutse, ntawe tugira. Bose baje kubasaba. Oya, banza ureke se. Ndasaba Amini. Inde? Majidi. Majidi Amini. Arahari. Arahari. Ndabingize rero mbasaba munyemerere mbaho umugeni. Ibyo kuvuga ko hari uwakoze icyaha, niba yararagikoze se, ntabwo yagikoreye Damascene. Icyaha ni gatozi. Damascene, Kagira Imana nziza. Icyaha ni gatozi. Waba yaraduhemukiye yabikoze ku giti cye, ntabwo yabikoze ku giti cyawe. Ngo uhaye umugeni izina ry'umuryango wacu, ariko nushaka n'ubu ndamuguha. Urakagira Imana. Yewe wamuhereza wawe igira imbere. Ayo mashyi ko numva ari nko gukamamara indera se, mwokagira Imana mwe. Burya rero rero umugeni iyo umuntu agukoreye neza dukurikizaho gushima, siko tubigenza iwacu ra? Patri, tugushimire ko uduhaye umugeni. Ukaduha umugeni. Ushimishije iki? Shimishijwe nuko uduhaye ibyo twasabaga. Untoye iki? Ariko se ni iki? Umutobe. Rero dukomeze tuganire. Ndagira ngo dushimire Damascene, namubwire nushaka n'ubu ndamuguha, none arashaka umugeni w'umutobe. Oya, kubera ko umpaye umugeni, ari uguhaye inka urishimye, ari uguhaye umugeni urishimye, kandi iyo ushimye urashimisha. Urakoze cyane. Reka muzagire icyo akubwira, buretse kugenda muzagire icyo akubwira. Ariko imvura yaje, gira ngo imvura yaje. Imvura yaguye, ndibona uriya mugabo. Aha twese turi Abanyarwanda, kugira ngo abanyamahanga baturimo ni bake, ariko nabo iyo bari mu Rwanda tubita Abanyarwanda. Aha Twahoze mu masengesho yo gusengera n'ibyuma ngo bivuge neza, ntabwo byongera gukora ryakoze. Ndavuga cyane barumva, icyo sinamenya n'uko. Ntacyo, ndaba bugufi bwawe, uri kure ndamubwira. Nuko rero, Murakoze. hari ikintu numvise ahangaha bavuga byakuye Ikinyarwanda, umutobe ntabwo usaba umugeni mu Banyarwanda no mu Banyarwandakazi, ariko numvise muhamye umutobe ngo ni umutobe, kandi umutobe ntusaba umugeni. Ndabasaba rero ko mwabihagarikira wenda aha, ntibizongeye kubaho ngo umutobe ujye gusaba umugeni bo mu Banyarwanda, byaba mu banyamahanga cyangwa mu bandi. Dusanzwe tubimenyereye kandi nawe arabizi, turakwa, dufite inka, turatunze, urabizi. Ahubwo Patrick, dukoshe tugukwe, tugukwere. Wabivuze n'ubuntu wabumpera. Nari nagize impungenge ngira ngo uhitemo, ntindaga ibyo muzehe yavuze utaye kurusha uriya musaza. Ubwo rero ubona aha ngaha mu Buganza natwe tuzi iby'inka, ariko bavuze ko uri umutunzi, turagukosha inyana ebyiri z'amashashi z'umana. Niba uzifite watubwira tugacanira. Murakoze. Imana. Ducanire. Ndazifite rwose, ndazifite. Nakubajije ducanire. Mucanire he? Mucanire. MC. Karame. Turatanga ubuntu, turashyingira ubuntu. Oh, kara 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 kara, urambaza uti ducanire, ni nk'aho nakubwiye nanjye ngo batinze kubikora, ahubwo batinze MC. Karame. Kutabikora, ariko hagati aho, kubera ko izawe zari ziri hano hirya ku iraro ryawe, izanjye niho ziri. Ohereza umuntu tuzikwerekere, uti ubivunisha wowe. MC. Karame. Tega amatwi nyumve, nta n'ukwiye kujya kuzireba. Twemere ko imfura baziho, sinzi ko batinya kuza kudukwera inka. Ibyo kuvuga nibyo rwose. Ibyo nabihamya pe. Ariko noneho rero mfite impungenge. Urisabira. Nahise nkubwira ko ntagira nakubwiye ko hari umuhungu wacu wari ugeze igihe cyo gushyingirwa. Ubwo rero ntabwo ari jyewe nisabira. Bivuze ko Nasabira umuhungu wanjye. Wari ufite umuhungu wari ugeze igihe cyo gushyingirwa. Ubwo bivuze ko yagiye atakiri intanga. Oh, yarahari, arahari, arahari. Eh? Yitwa Museruka Unsabira. Niko witwa? Museruka niwe dusabira. Mwamusizeyo? Ntabwo yaza hano, ariko ushaka twamutumaho kuko turamuzi ko ajya yiwe. Umva sha. Oya, buretse gusa. Genda uhamagarire Niko ye. Museruka vuba vuba, irukanka, ariko gira vuba. Azaramutse musaza. Papa ngenda ndi umwe, ntabwo yaza. Aba ni barumuna be bamuherekeje, ntabwo ari kuza kwa sebukwe ngo aze wenyine. Nakubwiye, wambwiye ko Musore, tera intambwe uramutse sobukwe. Naba nibyo, musore. Tera intambwe sobukwe, aba ni barumuna. Amahoro. Ndongera mbasabe iwacu mumumpera amashyi n'impundu. Musore, ngo bapepebere bose, ubwo uraburagiye aha. Uretse kugenda mama, bariya abandi mwajyaga ko basabiraga umwe, murashaka iki? Namwe murashaka abagore? Bari bamuherekeje. Bamuherekeje hafite ubwoba, ntabwo dutera ubwoba n'impamvu. Ariko se ujya mu rugo rw'umuntu agenda ari wenyine kandi afite abavukana? Abo nibigendere, MC. Karame. Mu Rwanda ho. Rwose ibyicaro byabo Umwana wacu muhe intebe yicare, ubone n'umukwe yakuye zashimwe, maze yicare hariya mu mwakire. MC gusa kugira ngo ave hariya birashaka iki? Ndabikora rwose. Reka rero tugire nka kwa kundi wangiriye. Yewe. Oya, banza se gute? Urashaka kungira ute? Urabwira museruka ngo yicare hariya ko wamumpaye, wamuzanye bakicarana, urakoze. Ibyo nabize byose ni iby'ingufu, ku ngufu, ku ngufu gusa. Mwambabariye mukambara museruka ibyo bakicara, muramuhora icyo abandi ko baje gusabira umwe mutagomba kujya hejuru, ntabwo hariho abagenewe. Ariko Yakobo kandi zashimwe atebuye. Ndabizi ko anyumva hafi, ijwi ryanjye rigejuru akaryumva, kandi bandahiye barambwira ati Biseruka arambwiye ati ntabwo rwose ndi bushyike mu byicaro ntarabona mini iruhande rwanjye. Ndi wowe namwenyura kuko nashimwe. Reka rero murakoze cyane, reka nsabe ababishinzwe bampere ikaze, mushiki wanjye yaze muri iki gitaramo. Ibyahavugiwe byo arabibwirwa n'umubyeyi wacu, kandi ntabwo ari bibi, ni byiza, kuko muri East Africa yashimwe kandi yashimwe na mbere. Kuba witegeye ugiye kuza kukuramutsa, ushatse waca ahababereye uri. Abantu twese turi hano ndabizi ko amatsiko ari menshi. Shima kandi dusabe ko Amina Majid ariyo ari nta handi hantu yagana keretse kubanza kuramutsa umubyeyi. Umusaza Jean Damascene nawe ndabona noneho yicaye arahamya, aravuga ati ntabwo nazinduwe n'ubusa, ahubwo icyanzinduye nakibonye. Akaba wa mugani abasore bakiri bato banyuza muri ya ndirimbo njya mbyumva mu nsengero bashimira Imana. Rero nibiza gukunda bari bufatanye nanjye, igihe Amina ari bube atambutse ageze hano hafi, turaza kujyana n'iyo ndirimbo. Amashyi nuko nk'uko turi bube tuyahuje, kandi n'abari buze gufatanya nanjye njya ngira imbavu nziza ndende zishobora ku ariko umuryango wa Jean Damascene mushatse mwaba mumwenyura, kuko Amina ageze hafi araje. Ngeze hariya hirya gato yagiye kubona mbona rwose nawe yashimishijwe no inyamibwa mu bakobwa. Tuguhaye ikaze ngo utambuke wigire hino, kugira ngo abari aha twese tugusanganize amashyi n'impundu, kuko uhesheje ishema umuryango, uhesheje agaciro ababyeyi bakureze kandi bakureze neza. Tambuka udategwa rero, wigire hafi muri iki gitaramo cyateguwe ku bwawe, nko cyo kugushimira ko wabaye indashyikirwa, wisize ikimuri, urinogereza uraberwa. Tambuka mama, tambuka, tambuka. N'ubundi abakuzi nemerera utambuke mama, muraza kurushaho kubyihangana kuko yari akivugana na Shenge hariya aho mu mbere, amubwira ati nyamuna iyo ugiye gutambuka imbere y'abakugenda gutya, ntimugire ngo yatinze cyangwa yatebwa, ahubwo ari hafi aha. Tambuka, tambuka mama, uraberewe rwose, mwakoze cyane. Ngamizire, tambuka uze, tambuka. Nuko rwose, nuko, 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 nuko rwose, ngaho. Reka dusabe bariya abanyamakuru nabo bamuhe inzira atambuke, bamuhe inzira atambuke. Ibindi biraza gukomeza mu wundi mwanya. Mumumbwirire muti ibisigaye Museruka araza kubitunganya. Shenge wimurekeze, mumurekeze museri no kunogereza, ntuze gutebwa muhungu. Museruka ni wowe ubwirwa. Barandahiye ngo ukubu uwo muririmbyi rwose mwafashe ayo mashyi agahuza nanjye kugira ngo duhe icyubahiro gikwiye umwari wacu Amina Majidi wateranyije imiryango kandi ayihesheje agaciro. Museruka arimo arambwira ati ibindi nimubindekere ndaza kubereka. Nanjye ntabwo ndi umwana mu bigendanye no gukunda ndetse no gutetesha no gutonesha, yewe byose biri kumwe. Nuko rero, ariko ayo mashyi ariyo ko ntayumvamo akagira Imana mwe. Mwakoze cyane, mwakoze. Ndagira ngo ariko se kandi ko ndeba ko numva ni ukuri pe, Amina Magidi yahageze rwose. Ayo mashenge amusiga, amunogereza, amubwira ati mukobwa wanjye, ngaho genda wisangire Museruka. Uriya muhungu nawe rwose iryo jwi se nturigabanye, ubundi ibindi turaza kubihuza. Nagira ngo mutambuke mwigire hano hafi, hanyuma azaturuka ni wowe rwose. Mwakoze cyane. Yewe muhungu, ndaza kongera kukubwira wanze iki gitaramo n'izo ndirimbo nziza. Nuko yewe ndi Museruka, nanjye naba ndimo kwitegura kuza kujya ejuru. Yashize rwose, uhumura mugabo wa mama, humura kabera. Namase. Kagira Imana. Ngwino hano nkubwire. Harya wisabiraga? Museruka, ariko tambuka utaza gutuma umusaza asarara. Wabyumvise. Ubwo baragira bati Yanyunganiye. MC. Karame. Ndabaza Damase. Mumbabarire mubyeyi. Ariko humura mugabo wa mama. Njya ncikwa nkamenya igikwiye nkaba aricyo nkora, mumbabarire. Nasabiraga umwe mu bahungu banjye. Ari hehe? Ati dufite amaso yerekwa biki, ibindi akirebera. Rero Damase. Museruka nta kinandeba. Uyu mwana wambwiye ko ufite umusabira. Cyane rwose. Base igira hino hano mama, nkubwire inkuru va ku giti, dore. Amashyi ngo kaci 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 kaci! Ngaho nimwihoberanire, nimushaka munahoberane nta kibazo. Mwakoze cyane. Ako kantu. Nagira ngo rero munyemere. Ngaho subirira aho waturutse. Hanyuma ndumva abasore iruhande rwawe bimyoza, ariko se kare kose urinda uva, urinda uturuka ibunaka, urinda ugera inaha bari hehe? Reka rero dushime. Aragira ati rwose bose babireba urafashwe. Amashyi menshi cyane. Hanyuma Museruka kandi aracyakomeje agira ati erega si ibyo byonyine, bose ndabereka, bose babirora, bose babireba. Ndamina nanjye nagushimira nkahita nkuhobera bikiri bigishyushye. Mwakoze cyane, mwakoze. Ati warakoze mugabo mwiza kunkunda. Ariko Museruka ati si ukuguha ndaguhata. Nuko mama, nuko da, ariko bararebana bakamwenyura. Mwe mundorera Museruka, ongera uhobere rwose Amina, birabikwiriye, ni ukuri pe. Mwirinde ibitotsi gusa. Reka rero nsabe ko Museruka se ni wowe nabonye mbona turaberanye. Amina nawe ngo warakoze, ariko mwamushimiye ko ikiganiro bafitanye ari cyiza. Nanone numvishe Amina nanone amubwira ati ariko se koko burya koko, burya koko, burya koko. Nuko bakoze. Rero nagira ngo ababishinzwe babafashe. Hanyuma Museruka rero hari ikintangaje, yahawe ariko yarekuye, nta musore w'inkwakuzi ura yabimenye, yamenye icyo gukora. Yari yambwiye kandi ati nzagenda nereke umuryango aho nari maze iminsi njya, hari igihe bamburaga gatoya. Ariko mu gihe ibyo bitarakorwa, hari izindi mpano zateguwe kugira ngo zibanze nazo zitangwe muri uyu mwanya. Mushimire pe, hari impano mbizi. Nuko ibyo kwegera ntabwo bibatuza, no kurebana bakamwenyura nabyo rwose. Ati warakoze kumbenguka mu bandi bakobwa bose, ni ukuri pe. Ongera umuhobere, munahoberane. Nuko reka rero muri uyu mwanya. Izindi mpano turi buze kugenda igihe kugihindukira, maze nawe bari bugukomere mu mashyi gitware. Ngaho tambuka mama. Nuko agiye kuramutsa ababyeyi, avuga ati: Nabaga ngiye gusura umukunzi wanjye." Abafite impano zagenewe ababyeyi, nyamuna mwigire hafi kugira ngo uyu mwanya nawe tuze kuwukoresha. Ndumva buzuye umwuka, bagiye mu ndimi, barimo baramubwira ngo félicitations. Ubwo ntibagiye mu ndimi ra? Nuko Museruka arimo aragenda amubwira ati: "Nguyu data, nguyu data wacu, nguyu marume, nguyu masenge." Ngayo nicyo kiganiro gihari. Iyo ndirimbo iremewe mama. Abafite impano za abandi basore, mwihangane, uko kwimyoza kwanyu kugabanyuke. Nimugaruka mu muryango wa Patrick ntabwo muzataha nubwo izuba niriba ryinshi ntirizagukanya. Ariko mwamushimiye ko rwose mama shenge. Nuko di mu kinyabupfura kidasanzwe atakira n'iyishyimbo, ubunyerere ntibuzagukange, ahubwo uzajya ugenda ugira uti: "Nabyaye neza, mfite umugore." Ariko data, ndashaka gufata n'ifoto y'urwibutso ndimo nshimira umubyeyi wanjye. Nuko hanyuma uyu mwanya ntabwo utinda kugira ngo igitaramo, ndabona nuko aramuhoyeye, ataramubwira: "Turakoze mukazana mwiza." Ati: "Nanjye ndashimye." Ashimiye n'umuhungu we, ati: "Wahisemo neza." Amina nawe harimo icyubahiro ukwiriye nk'umubyeyi. Amina, biremewe ko wanakebuka umubyeyi. Mama, mwakoze cyane. Nuko murakoze cyane. Aramushimiye ati: "Bamushimire," kuko igihe Museruka yabaga avuye ku masomo yahitiraga mu rugo akabanza akica inyota, niho yavomye izi mbaraga zo kusakazaho uru rukundo rwose. Mwakoze cyane. Hanyuma impano ya mushiki wa Museruka nawe yatambuka kugira ngo nawe ayimushyikirize mama. Nuko mwakoze cyane. Yewe, nuko ngaho nimo bamfata iyo foto, hanyuma bahoberana. Ikindi ndakivuga mu mwanya. Reka rero muri uyu mwanya nanone tuwukoreshe. Amina arambwiye ati: "Rega ntabwo data bukwe nari nacutsa kumuha impano kuko yankoreye igikomeye." Ariko mwamushimiye ko Amina ari umukobwa mwiza. Nuko ngaho mama, ngaho uyu mwana yaratojwe ni ukuri. Ati: "Ese nakwibagirwa muramu wanjye bikazagenda bite?" Nuko muramu wawe nawe ndabona yitaye ku kukwitegereza no kuguhobera. Murakoze cyane, mwakoze. Museruka arahibereye ati: "Nyamuna ucukirizaho." Hanyuma hari impano yindi. Murakoze cyane, murakoze. Ntabwo yatanga impano atabanje guhobera ababyeyi bombi. Reka dusabe na muzehe Hagejuru kugira ngo nawe bamuhobere. Museruka, nutaba hafi, abasore nabonye aha nabonye nabo batoroshye. Ukomeze wirebere nubwo nanjye makubereye. Ati: "Nimwakire babyeyi, nongeye kubashimira ko mwandereye umugabo, kandi umugabo umbereye rwose, ni ukuri pe." Museruka nawe ati: "Hagati yanjye nawe n'umubu ntabwo wabona aho unyura." Nibyo koko, nibyo rwose, wabimenye. Hanyuma Mina rero, hari icyo wansezeranije, wari wambwiye ngo mbigire ibanga, ariko birananiye. Reka mbivuge kuko ntabwo ari bibi. Nimutambuke. Aragenda. Ni iki yavugaga? Nuko Museruka nawe ndabona yahinduye inama. Wakunze Amina, umukunze, ntugire ngo wibeshye rwose, ntugire ngo wibeshye, wahageze ngaho. Iyo ni impano rero Museruka yageneye sebukwe, avuga ati: "Warakoze mubyeyi kunderera umukobwa mwiza, ukamuha uburere buberanye n'uwo nifuzaga." Atakira rwose, izuba ntirizagukange cyangwa imvura. Atakira mubyeyi, murabona rwose ko ibintu byabaye bishya. Atakira n'ibishyimbo, ubunyerere ntibuzagukange. Atongera uyifasheho intoki, hanyuma mbafotore ubimushimira. Amina, nyamunana, aha ushatse ikiganza wagifashe ku mukunzi wawe, biremewe. Nuko rwose mwakoze cyane. Hanyuma rero Museruko, Magidi, ko wagiye kure, igira hafi bashimire uwo mubyeyi rwose. "Warakoze mubyeyi kunderera Amina neza." Ati: "Warakoze mubyeyi." Hanyuma teruka, niba ubu rwose nturora ko ungana imfura ye. Nuko kumwenyura biremewe no kwishimira uyu munsi mwiza. Nuko murakoze cyane, nuko di hanyuma abonye. Ah, ni akazi kawe, ariko turagafatanyije kugira ngo tuze gusangira iki gitaramo. Atakira mu n'ababyeyi banjye bo mu burere bwiza bwatumye mbengukwa mu bandi bakobwa. Nuko pe, mwakoze cyane. Nuko Amina, nawe muhobere mama, muhobere. Ni ukuri pe, ni ukuri, ni ukuri. Ati reka nshimire muramu wanjye, nawe igihe nazaga mubaza aho murumuna we yagiye, ntabwo yandebaga igitsure ngo anyigizeyo, ahubwo yampaga ibyo. Atakira mushimire, kuko igihe nasangaga Amina harahagannye wanyakiraga neza. Muramu wanjye, ongera umuhobere musore, biremewe, ongera umuhobere rwose. None se kiriya cyicaro yaguhaga? Nuko Museruka arambwiye ati ngira muramu wanjye nawe. Abandi barambwiraga ngo ajye areba iki gitsura, ariko nahagera nkabona ndebanye ubwuzu budasanzwe, nawe ngo natambuke yigire hino amushimire, murebana ubwuzu. Nuko mama, nuko muzi ukuntu amubwiye. Oya, reka mbe mbibitse. Atakira mushimire muramu wanjye rwose. Azi no kwifotoza ku buryo budasanzwe, ni ukuri pe, reka tumushimire cyane. Nuko murakoze cyane. Museruka yongera gushimira, guha impano. Atakira rwose, igihe nazaga ntabwo wanyinubaga mu rugo, ahubwo waravugaga ati icara uganire, ungana n'abanjye, nta kibazo. Ni ukuri pe. Ibisigaye rero Museru, niba utazi ahantu Amina agomba kwicara, ibyo rwose ntibambaze. Nuko yabimenye ati ndagabanye rwose. Ariko umuryango wa Museruka ko mudashimira, mubona aha bagihagaze rero ka nta kintu ashyitsa ku munwa, cyaba icyo kunywa, cyaba amazaka. Yari yambwiye rero ati nta wundi muntu wampa ngo nyurwe, abandi wenda mube mwicaye, hasigare Museruka ndetse na Mina. Rero nagira ngo ababishinzwe bigire hariya hafi, bigire hariya hafi, abashinzwe kumira abana ibyicaro nabo babe hafi. Mama, kandi hari ijambo wari wambwiye mu gihe bagabanya iyo ndirimbo, nubwo ntababwiye ngo bayikuremo burundu. Wari wambwiye ngo mbere y'uko uri bumuzimane ngo iki nuko mana, ariko se wamurebye uramwenyura, mundebere ko ari byo yakoze. Nuko reka tumushimire, arakoze cyane. Nuko mwongere, reka mwongere. Amina, uretse mubwire, kugira ngo umugabo akumenere ibanga n'iryo yashyize mu ikofa rikubwira, ni uko uzamuha agashira inyota. Mwongere wowe kagira Imana we, mwongere pe, amashyi menshi, amashyi menshi. Sha, n'ibanga azatwara mu ikofa azarikubwira. Museruka nawe ati nanjye ntabwo ndi umwana mu gukunda, reka nanjye niyakirire umukunzi. Nuko aramubwiye ati waba nuko de, ariko mwongere musore, mwongere pe, nawe yari amaze aka. Hanyuma bati reka tubifurize kuryoherwa mwese, mwakoze cyane, reka tubahe amashyi, batwifurije kuryoherwa. Utambuke yigire hano hafi atubwire amazina y'izo badukwereye. Hanyuma amazina, reka dusabe umwisi wazo atambuke yigire hafi. Reka nsabe Yemwe abashumba muragiye imbyeyi, cyo nimwinikiza amahamba, maze zirishe zitaha, dore imitavu irataratamba muri mwe yose ishaka. Wambaye urwego rw'amaremare, umusore warungwe yasa na Kirimba nzira cyasimba kandi nk'igitaramushengwe na gitabo gitabaje umukondo mwiyondo, umukobwa warungwe yakagaragaza ikimero nk'uyu wacu mbega. Mwumva y'igarami bungoye muzamutera, yaraye neza wamurwanya yogahera mu rwuri, iniga mugabo yakaruranga yaragiye bizima. Iragara ryatayunga n'ikiwa kigondo, n'iwacu hari ikibanda, urwandiko ni kwageze imbasa niyo kwa Rusine, ndetse n'akaragiye rweru na rugara bigira harage yumva amagariro haruvuguruye rumuri mbere utata bari bambuye rutaga ngo ikundi ibyara imiva y'umumagenda iyo umumagenda bwanda bw'amazi bwiragira bukicyura bwagera mu marembo bukagume nari naragivuriro ndashora inkunugu nzahina ibikokora ziramburira ibiganza bya biheko bine zirabona bananiwe ngo basiga zirarasa amabinga nk'abakobwa b'abanyakabinga ziravuza indoro butinya butazagira ngo ni inzogera za nyabihu iyo mbibi rukwasa rukaza muri rwaragishi rw'inkunga itari inkungu ya rwamuri bwenge ubundi naje muri uyu muryango ndongoye zirimo gitare gitebeje umukondo mwibona muri iki gitondo naje ndongoye zirimo inkuku y'inka yayindi umusore wacu yaje gukwa ndatangara barayibonye bifuza kurongora mwasenze Imana mukayinginga mutayiryanye nk'uko mukobwa azana mina yasenze Imana atayiryanye kayinginga ikamuha umugabo. N'abakobwa bahiye sharuna rujya bari mu cyarwego rwiyambere ejo bundi rumeneranga bizahe rutuwe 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 dore rutigira amabara atunga abashumba ku ishyamba abagore basiganye kugemura mugore mwiza ntukabure umugabo mfizi ntukarare isumba mushumba ntukarare ingongo gicuba ntugasibangane gisyane ntugasinzi werega nawe mukobwa ntuzihe irembo rizagobora ruvuruwe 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 ruvura ko mugiye kuguvumba ejo bundi ruvuza ibyara imivanda inkurikirane za ruganda muragakura. Niba batariteretse mu itetero ry'abatangana imenyo za Rwanda dore ko yaturutse mu duhagije ku bice by'umwami w'u Rwanda rutagwabiza iminega inkuba zose igasanga zisumbye ibitugu ntiyatinda gukubita mva ko inkuba zayitanze mu muhigo ihura nayo mare ikagira urubuza kunicumu yo kwinyanza igahirwa no kurigamo zigicaza urugamba zibona rwabikinga isanya kuruta irukeba imaze kumukandagira iti uhingeri y'igikaka kuryohera n'amata intwari mucuzi inkumbi niyo rucogoza mu nda nubwo izisumbye inkubiri nirengagije inkoni ngo nkubita itamutora none impaye amaguru ngo yifashe mirimo mpinganunga menya guca iyindera rw'inyana tangarika mu nduru nizikwica indangamihigo gucura inkumbi inkuba zose ikazitegeka rwe mubyeyi nyakugira inka n'abana tuvuze amazina y'inka twakuvuza gucutsa cyane ko iwacu mu Rwanda nta kigega cy'amasaha tugira akiri umugabo w'inka zawe mubyeyi sinagukoze ikora dore ndi muto urakabyara mubyeyi mwiza zirimo guhema cy'ubuhinga kwe inkuba zose mu nduru ngo nibarusakiza n'inkagura batinya ntiteze inkubiri n'inkagura batinya ntiteze inkubiri ibariya bugingo n'inkosi rutaganira rutaganya mpunzi zitarije amakuba zigakunda guhamya indekwe zikihutira imihigo zishakira urugamba zikarwanira ibigembe amaguru rugina zigakomeza uwo mugambi numvise byambabuka n'ibyimaka y'urwego rwitabira imihigo databuja ncutse zikagira izijyana imbere inkotanyi batinya ikinyange cya rutiruka databuja nkundira unkorere kuri iyi nkoni maze nkora muri uruhanga rugira wowe umpe umugisha n'ubundi ibyaha by'abashumba ngo ni bibiri ngo ni ugutukana no konesha ariko mu nkundire Imana yaduhanaguye iratweza maze muntize amashyi n'ibyanga ndayagura. Ndagiriza hepfo nanjye ndagiriza ino ye mugabo wa mama ye dore ukwezi kurata yewe cyacyuzi cy'iwacu ye dore ukwezi kurata maze cyuzura n'igisese ye dore ukwezi kurate agirize epfo ndagirize epfo ndagiriza ruguru Mbababwiye ngo munkorere ku inkoni muyimere umugisha ariko umubyeyi ujya kunywa inkoni wambwiye ko utamaye inkoni y'ubutware kuko uguhaye inkoni y'ubutware arayikwambura akimika undi mutware akaba ari we ayiha. Njye mujya kumpa inkoni mwambwiye ko mumaye inkoni y'ubushumba mumbwira ko kandi nindagira neza muzangabira nkaragira izirimo izanjye. Mubyeyi nzi neza ko nziragiye neza kandi ejo nzaba ndagiye izirimo izanjye. Murera mwe ibiganiro, umugisha bikomeze bifate inkoni mwamaye y'ababyeyi yo kuragira inka. Urakabyara mubyeyi mwiza. Mureke tubahiga kandi agatinda turazigira harara yewe ntabone kugira mareba mareba kari nka zahara mbone kugira ibihogo ninka y'indatirwa habahizi. Murakoze cyane mwafura mwe. Murakagira amata. Reka tubashimire, barakoze cyane. Aho mu nzira ku buryo waza gutegwa, wegere hariya hafi kugira ngo ababishinzwe babe batambuka, kugira ngo twakirire umukunzi wawe n'abandi tuze gukomeza turyoherwa. Ariko hari abataramyi iragewe nuko ariko mugende munaganira ko ese wowe nuko. Reka rero uyu mwanya nyamuna mukureho ibyo bisaniko, urabona za mbuto duhinga iwacu uburyo umuntu.